kumukristo byakubera igishoro cy'ubuzima aho wari wiringiye ko lisansi na masters na madiplome yose bizagutabara imana ikabifata ikabibika ntibigire icyo bimaze ariko wabura umukristo gatabarwa ubwo rero iyo ufite iyo rangamuntu iyo ufite iyo identity ugenda mu muhanda wifashe mu mifuka ukajya ugenda ubwira umutima wawe ati mutima wanjye tuza wimpagararamo ziko umucunguzi wanjye ariho kandi umunsi umwe azahagaraga kuko ni identity ni irangamuntu uri umukristo ugenda mu muhanda ureba abandi bose byabacanze abantu babuze uko bagira babuze uko bifata babuze aho bakwirwa wowe ukajya ukomanga umutima wawe ukavuga ati mutima wanjye kuko umwami imana azantabara nicyo gituma kubera kwitwa iki umukristo ndashima imana rero kuba naravutse mama akandambika hasi mfite amezi abiri akigendera ashatse ababyeyi mubyumve cyane arambika hasi uruhinja rw'amezi abiri cyo arapfira papa sinkizi ararambika arigendera ashatse undi mugabo papa nawe ngo hashize nk'amezi atatu cyangwa ane ahita azana undi mugore uwo mubyeyi yasize anyise amazina iyo ageze ahita atwita umwana abyaye arongera amwita ya mazina yasize anyise kumwe na mwene data arabibwira amazina ye afite ubuhamya bw'ubukristo ni umuririmbyi ni umuntu ufite ibintu byinshi nababwiye ejo bundi arabibabwira umupasiteri papa we wagiye mu ivugabutumwa niko kazi ke ntabwo muzi bamwe yitwa Canisius ajya mu ivugabutumwa arasenga aragira gute ararirangiza avuga ibintu arangije araryama bagiye gukomanga mu gitondo basanga yumva baramuherekeje cyane n'abari perezanta ni umuntu wari uzwi uko rivugabutumwa rikomeye cyane ubu kuvuga avuga ati imana yaratubuje ngo ntiturire ni muri ibyo gogwa mbere imana iravuga ngo ntihagire urira na gatoya bari barimo bacuranga ngo bishimye banezerewe niwe muntu watashye nk'uko ba Eliya ngo bageze gute yari n'umuntu nzamubereka mu mayitubi ku babite mfate murebe wari umusaza ukaze cyane ukaze ariko mu ivugabutumwa yararirimbaga akabwiriza yakundaga kuvuga ibyerekeranye n'iby'ijuru nicyo cyigisho cye ko Yesu azaza kugaruka kwe n'ibiki byose ibintu nk'ibyo ngibyo uyu rero nawe hashize icyumwe hashize kwezira kwezi kurimo apfuye ariko aravuga ati ngendagiye mu ivugabutumwa papa yaragiye nyine kandi imana yatubuje ko ivuga ngo yarasinziriye yaragiye wakwereka ukuntu yakinguye neza cyane reka abasuhuze nabibwiye haleluya yesu ashimwe yesu ashimwe nari mvuze ngo yesu ashimwe ndashima imana kuba hano ishimwe rikomeye ngira mu buzima ngendana ni rimwe ku buryo niyo nakwisanga ndi mu mwobo njyenyine nta muntu n'umwe ndeba ku isi umuntu ashima imana ko ndi umukristo kandi ndi umugenzi ujya mu ijuru umuririmbyi yabiririmbye neza aravuga ngo fide uretse gucuranga ngo njye ndi umukristo kandi nzahora ndi we mu bintu byose ngeze ryari njye ndi umukristo zahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa mu bintu bingahe byose ucurangije iriya ntuza use nk'ukoraho haleluya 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 ngo ndi umukristo ngo nzahora ndi we mu bintu byose ngeze ryari ngeze ryari ngeze ryari ngeze ryari ngeze ryari
karibu haleluya ngo mu bintu binga mu bintu binga mu bintu binga haleluya nari nkararibwira uyu munsi ni igitaramo nawe n'umushumba wanyu nijoro ndamukunda cyane kuko yuzuye imbaraga zo guhamya imana kandi ahorana murare mu buzima bwe bwa buri munsi mwe ndi mu bimuziho icyo rero kuba umukristo ni irangamuntu ikomeye yagusapotinga cyangwa yagutambutsa aho irangamuntu yawe isanzwe itakunyuze murakumvisa ko kuba umukristo byakubera igishoro cy'ubuzima aho wari wiringiye ko lisansi n'amasters n'amadiplome yose bizagutabara imana ikabifata ikabibika ntibigire icyo bimaze ariko wabura umukristo ugatabarwa ubwo rero iyo ufite iyo rangamuntu iyo ufite iyo identity ugenda mu muhanda wifashe mu mifuka ukajya ugenda ubwira umutima wawe ati mutima wanjye tuza wimpagararamo nzi ko umucunguzi wanjye ariho kandi umunsi umwe azahagaraga haleluya kuko ni identity ni irangamuntu uri umukristo ugenda mu muhanda ureba abandi bose byabacanze abantu babuze uko bagira babuze uko bifata babuze aho bakwirwa wowe ukajya ukomanga umutima wawe ukavuga ati mutima wanjye kuko umwami imana azantabara nicyo gituma kubera kwitwa iki mukristo kuko hari abantu babaye abakristo bo ku izina gusa dufite ubwoko bubiri bw'abakristo hari abakristo bahanze amaso umusaraba wa kristo hari n'abakristo bahanze amaso umusaraba w'ibisambo murabizi ko yesu arambagwe n'ibisambo hari abakristo batumbiriye uriya musaraba w'ibisambo batabizi aho bahura n'ikibazo buriya sinzi ndabemerera kuzagaruka twiga iryo somo neza nzababwira itandukano riri hagati y'umukristo utumbiriye umusaraba wa kristo n'umukristo utumbiriye umusaraba w'iki wa bya bisambo abo bantu babiri baratandukanye ariko mbifurije guhoza amaso yanyu ku mukristo ku musaraba yesu abambweho kuko niwo musaraba wonyine utanga ibyiringiro mu misaraba yose yabayeho haleluya nitwa bikemu cyangwa se Bikorimana Emmanuel iwacu ni burengerazuba mu karere ka Rusizi aho bita Igihundwe niho niryo torero ryanjye ariko nkorera umurimo w'imana n'akazi mu mujyi wa Kigali mba ndi kuri ADPR i Remera niho nsengera ndashima imana ko ikomeje kugenda itugirira ubuntu bwayo kandi nta kabuza hari umunsi umwe ibi byose tuba twirirwa turirimba ducuranga tuvuga umwaka ugashira imyaka icumi ibinyejana bigashira ibindi bigataha hari umunsi umwe umwami wacu azagarura ku bica avuga ngo nimuzamuke mbaruhure imiruho n'imihati yose mwagiriye ku isi ibyo ngibyo turabyizeye turabyiringiye nitunabisengera ntukajye usengera ibintu imana yamaze kuguha sibyo ntabwo tubisengera ntidukeneye n'abahanuzi babihanura ko bizaba yesu ubwe yasize avuze ngo ngiye kwa data kubategurira arangije yongeraho akantu nakunze ngo hariyo amazu menshi yo kubamo aravuga ngo iyo adahaba mbagize uti mbambabwiye ndashima yesu ko yatubwiye ko ahari ubwo rero ubwo ahari nimuhumure byanze bikunze abera tuzataha imana ibahe umugisha rero kwari ukubibwira ndi umunyamakuru nkora umwuga w'itangazamakuru rya gikristo iyo dufata ibintu nk'ibi tukabishyira kuri youtube cyangwa ahagaragara aba ari ukugira ngo n'abantu batateranye kuri iyi si ubu hari ibihugu bitemerewe gusenga ku buryo iyo bamenye ko uri umukristo ko iyo wateranye byonyine cyangwa wavuze izina rya yesu bahita ko bagukerera bahita ko bakwica hari ibihugu bimeze gutyo ku buryo bumvise mwateranye muvuga izina rya yesu ubuzima bwawe bahita bagufunga imyaka ya burundu mu nzu y'imbere kubera kuvuga kristo ariko kimwe mu byo dushima imana abanyarwanda ni uko igihugu cyacu cyemera ko duhamya umwami wabatuwambiye nabyo ni ishema ni ishema papa tugomba kuba fiyeri ku bw'u rwanda ukajya ugati mwami ndagushima ko ndi umunyarwanda biraryoshye kuko hari uwabigura ntabihabwe kubera indangagaciro z'abanyarwanda rero kuba igihugu cyacu cyemera ko twe dusenga tugaterana tukavuga izina rya yesu ni uko u rwanda rwaragijwe imana yacu rero bene data ndumva turi buze kujyana ibihe byiza uyu munsi wa none uwiteka imana abarebe neza kandi abahe amahoro murakoze cyane murumva tudafite ibintu uwareka akadupfunduriraho
murumva tudafite ibintu. Aleluya. Aleluya. Ndagushimiye cyane mwami Yesu Kristo. Ngushimiye ko wandemye mu buryo butangaje kandi buteye ubwoba. Wari ufite amahitamo yo kungira itungo bikagukundira kuko ujya kure mu muntu nta muntu n'umwe wigeze ugisha inama. Iyo uza kungira inka cyangwa ihene cyangwa indi nyamaswa, Noheli na bonane byo uyu mwaka ntibiba byaransize. Ariko ndagushima ko ndi umuntu. Ni we mwami wenyine ujya wicara mu ijuru ugaplaninga ukavuga ngo ibyo ngambiriye n'ibyo nshaka bigomba kuba nk'uko nabyifuje. Ntabwo ujya uza kugisha inama abantu ubabaze ngo nkore gute. Oya, habayeho ikosa ry'uko ubaza abantu ko ugomba kutugirira neza no kudutabara. Ndabizi ko kubw'abantu abantu benshi bagenzi babo batuma badatabarwa, ariko ndagushima ko ujya ubikora nk'Imana wenyine ukabyaranje bigakunda. Haleluya, haleluya. Iyo ngeze imbere yawe ndatuza. Nturize imbere y'Imana kuko mba numva umutima wanjye wuzuye amahoro n'ibyiringiro byo kuzakubona. Naho ibindi byose wabireka turi hano ku isi ukazaduherezo ryiza, nicyo kintu kizadushimisha mu buzima bwacu. Umwanditsi yarabyanditse aravuga ngo mwami Imana ntumpe ubukire cyangwa ubukene bwatuma ngayisha izina ryawe, ngahubwo ngaburira ibyo kurya binkwiriye. Natwe ndagusenze muri iri teraniro kugira ngo tugenere ibidukwiriye, kugira ngo ejo tutazahaga tutazasinda umurengwe tukibagirwa izina ry'Uwiteka Imana yacu. Zaburi aravuga ngo iyo Uwiteka ataza kuba ari mu ruhande rwacu ngo abe ari ko Abanyarwanda bavuga none ngo isuri n'amazi biba byaratendeye ku bugingo bwacu. Ko natwe twabonye isuri n'amazi bitembana ibyacu, ariko twebwe turasigara. Nta muntu n'umwe uri muri iri teraniro utarabonye isuri ku buzima bwe, ariko turagushimye ko wadusigaje twese. Niyo mpamvu tugushima tugukomera amashyi kuko uri Imana yabwiye. Ndashaka gushima Imana. Ababyeyi barahangaha murabizi gutwita, hari uwantwise, hari n'uwandeze. Haleluya. Ku mugambi w'Imana rero uwo mpagaze ahangaha si uruhare umubyeyi wantwise yabigizemo, ahubwo ni Imana igira neza bugacya bukiri yangiriye neza. Ku mubyeyi wandeze nawe kuba mpagaze ahangaha ntabwo ari imbaraga ze cyangwa se ubushake bwe, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Imana yarabishatse. Haleluya, haleluya. Ndashima Imana rero kuba naravutse mama akandambika hasi mfite amezi abiri akigendera ashatse. Ababyeyi mubyumve cyane, arambika hasi uruhinja rw'amezi abiri cyo arapfuye na papa sinkizi, ararambika arigendera ashatse undi mugabo. Papa nawe ngo hashize nk'amezi atatu cyangwa ane ahita azana undi mugore. Uwo mubyeyi yasize anyise amazina, iyo ageze ahita atwita umwana abyaye arongera amwita ya mazina yasize anyise. Ese rwari urukundo nkunda cyangwa twari kugira ngo anyibagirwe wenda n'undi afite? Simbizi ko nabyumva cyangwa se uko mbibona sikubibona, ariko ibyo ntabwo ndi kubyirata cyangwa se ndi gushima Imana yankuye ku mezi abiri ntabere.
mbere mbona nta burere bw'ababyeyi mbona kurebana mukaso murabizi ababizi mukomera ariko n'abatabizi birababaza kandi birakomeye nabayeho ndakura haleluya ndakura haleluya intego yanjye ni ugushima imana mpagaze aha ngaha bavuga uti muntu yaronse yarariye yagize gute haleluya ariko ni ukubera imana imana naboneye muri ADEPR nta handi hantu wayibonera ndababwiza ukuri nta handi hantu wayibonera maze kumenya ubwenge namenye ubwenge turi inyuma y'igihugu mu rugo nabagamo harimo umudamu w'umudiyakoni wo muri ADEPR ariko anyigisha kubaha imana no gukunda imana haleluya umuntu utazi ko imana ivuga uwo ntago aba ari muri ADEPR ngewe nibuka ijambo rya mbere imana yambwira ngo nzakurinda nzakugeza aho ababyeyi batagira ute batakugeza haleluya imana yarandinze kuva mu bwana mfite imyaka 19 imodoka inyura hejuru murumva imodoka irankandagira ahantu iwacu nari umuhanda mubi uko nari meze nuko imana yabishatse ariko imana irahandindira nari ndiwo gupfa haleluya imana irambwira ati hashize habura nk'icyumweru umuhanuzi arambwira ngo abonye ubugingo abonye amesara ukuntu meze ariko imana yimanye ubugingo bwanjye haleluya ibyo ndayishimira imana yandize mu mezi abiri indindira hanze y'igihugu ntagira ababyeyi indinda impanuka nagize sinapfa haleluya kigeretse kuri ibyo rero ibyo ni ibyiza yankoreye indinze hari n'ibyiza yankoreye ndi umugabo ndubatse mfite umudamu umwe n'abana batatu imfura yanjye kuri tariki 5 z'ukwezi kwa gatanu izuzuza imyaka 16 bamwita Uwamahoro Noela ndamukunda cyane haleluya haleluya nkunda umukobwa wanjye witwa Uwamahoro Noela umuryango wanjye mbega ndawukunda cyane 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 haleluya ndi kubabwira gukomera kw'imana ibitangaza imana ikorera abantu bayo haleluya uriya mumama w'inyuma yavuze ibyiza imana yamukoreye ubwo umuntu ntabwo avuga ibyiza imana yamukoreye nawe ugira wumva ikintu imana yagukoreye uriya hari aho imana yahuye hari icyo imana yankoreye haleluya nushake ubyumve cyane cyangwa se ukunda imana uyikore utayiryarya haleluya gukizwa nabi bitera umwaku ariko gukizwa neza bizana umugisha ibyiza byose imana yankoreye ni byinshi ubu nicaye mu nzu yanjye haleluya papa mama arahari nubwo yashatse ariko arahari papa yarapfuye uwandeze yarapfuye ariko papa yapfuye abonye aho ntuye umubyeyi wandeze yapfuye amenye aho ntuye mfite inzu ibikoni imirima haleluya ngewe ubwanjye nta ruhari na rutoya narigizemo kagafuka k'umucanga ntako nikoreye oya ni imana yayimpaye haleluya ibyo ni ibitangaza imana yagize ute yankoreye mubana mama yashatse mama yabyaye ubungubu muzahara bizwi nko kuvuga ngo umwana wa mama ngo umwana wa data papa yagize abagore benshi mama agira abagabo benshi urabyumva ariko nizere ko ari ngewe ufite ibitabo by'imana mu ntoki zanjye nta mukirisitu urimo icyo ndagishimira imana yakoze imirimo n'ibitangaza yarakoze kandi igeretse kuri ibyo mfite akazi gatunze umuryango wanjye haleluya mu cyaro hariho abagafite ariko ngenda ndashimira imana ko ngafite mu mujyi wa kigali ntabwo mbizi ntabwo ndabona umuntu w'umuryango wacu duhuriye i kigali ngo aje gukora oya ako kazi ndagashimira imana hari ahantu nari ndi gubyore ndi gusenga imana irambwira ngo nguhaye akazi k'umugisha kandi nkugomororeye isoko haleluya ibyo ndabishimira imana izina ryayo nirihabwe icyubahiro mbivuze bwacya bukira kuko inyuma hari umwigisha
nashaka kubereka ko imana ishobora byose nta kibasha kuruguya imigambi yayo gusa ngewe ugomba kuba umukristo ukuri indirimbo y'ijana na munane buri wese ntabwo tujye kuyiririmba ariko buri wese ajye yitekerezaho ayumve ayiririmbe cyangwa nushaka kuyiririmbe cyangwa se uyisome nurangiza ugendere muri yo niko umukristo niko umukristo w'ukuri akwiye kumera niko umusirikari ujya mu ijuru agwiye kumera haleluya nge nashimaga imana rero ku bitangaza imana yankoreye n'ibyo ikomeje gukora nawe nibyo yagukoreye izina rye rihabwa icyubahiro bo dusome ijambo dusome isomo uzi umusomyi mwiza na dusomere zaburi ya 30 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu buri wese yumve gukomera kw'imana kandi imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro Zaburi 30 murongo wa mbere turageza gatandatu aravuga ngo Uwiteka ndaguhimbariza wampagurukije ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru Uwiteka mana yanjye naragutakiye uranyiza Uwiteka wazamuye ubugingo bwanjye ubukura ikuzimu wanyijije urupfu none mbone kumanuka nkajya muri rwa rwobo muririmbire Uwiteka ishimwe mwabakunzi be mwe mushime izina rye ryera kuko burakari bwe ari ubw'akanya gato ariko urukundo rwe ruzana ubugingo amen reka dusubiremo nanjye mvuge gukomera kw'imana Uwiteka ndaguhimbariza kuko wampagurukije ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru Uwiteka mana yanjye naragutakiye urankiza Uwiteka wazamuye ubugingo bwanjye ubukura ikuzimu wankijije urupfu ngo ne kumanuka nkajya muri rwa rwobo muririmbire Uwiteka ishimwe mwabakunzi be mwe mushime izina rye ryera kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato ariko urukundo rwe ruzana ubugingo haleluya haleluya imana nibahe umugisha kandi mugubwe neza shimishije cyane amen anse kuduya atavuze ubuhamya ngo wumve ko twabaye benshi nkagenda bihinira ariko reka tumusengere imana mana we watugiriye neza uyu munsi haleluya mbega iteraniro ryiza kandi iteraniro ryabanjwe n'indirimbo y'ijana n'umunani yavugaga ngo nge ndi umukristo nzahora ndi we mu bintu byose ngeze no kugupfa n'ubundi watangije aririmba iyo ndirimbo nawe wayitangije nanone n'abandi baje bayivuga ni ikimenyetso gitsindagira ko tugomba kuba abakristo